Yeah, Rica Kaga Freestyle. Yeah, ntangiye gukumbura, ntangiye gukumbura, ngo ntangiye gukumbura, ntangiye gukumbura mugenzi, ngo ntangiye gukumbura. Iminsi n'imitindi igenda yiruka, imyaka icumi ishize igenda yiruka. Naje ndi muto nishimye niruka, mfata utuntu duke, ibyangombwa sinabyibuka. Imana mfite, mama ndamubona. Njyewe nitwa Rica Kaga, nkaba ndi umuraperi w'umunyarwanda, nkaba nkora ndi mu producer aussi. Mixtape ndi gukora nuko nagiye mbishyira kuri message kuri Facebook, kuri navuze ko ndi gutegura mfite message itanga kuko namaje nkora album mfite nkaba ndi gutegura indi album inyuma. Mixtape mfite ni nk'ikirayi gihuza ni nk'indirimbo utanga zitaba zagiye kuri album uri gutegura cyangwa se wumva zerekana amabara ya album zawo uzategura. Donc njye message ndi gutanga ni ukuvuga ni inyuma y'imyaka icumi imaze ya Fendi hanze, donc ntagera mu Rwanda, donc ni nko kuvuga ni nko gukumbura mfata mesaje y'ibintu byinshi byo kugira ngo mvuge ko nibagiwe ubwo nkora. Umaze kutubwira nyine ko udaheruka mu Rwanda kumaze imyaka icumi utabayo, watubwira aho uba? Njyewe ubundi mba muri France aho bita Lyon, niho ntuye hashize imyaka icumi ariko mba sinigeze nanahindura, niho naje mbaho niho mba kandi niho nzaguma. Kuri mixtape ubundi ndateganya kuzashyiraho indirimbo zigera nko kuri 20 cyangwa 22, puisque hari indirimbo nyinshi twagiye dukora zajyaga ku ruhande cyangwa studio cyangwa izo nagiye nkorana n'amakorabo n'abanji, donc sinzi ndakeka nka 20 cyangwa 22 nizo zaba ziriho kuri mixtape. Izo se ni amarapu cyangwa ni rapu kongi nkora hip hop, donc hariho ziriho amafeaturing n'abashantezi cyangwa abaririmbyi baririmba R&B cyangwa reggae cyangwa electro, donc ariko njye ni hip hop. Kunyite Ricky nibyo akaga nibyo izina si ryo muntu ariko ntandukanye n'undi muntu. Kuri data nzakomeza nitwe Habimana, kuri nyogokuru nzakomeza nitwe Bisengo. Afite ubundi njye nkora ku giti cyanjye byose ndabyikorera, haba ari ingoma haba ari mixage haba ari byinshi ndabyikorera. Rimwe niyo nkeneye ingoma mbaza nk'abandi kumva izindi ngoma sino ku umuntu ndi inyuma ni plan ni Paul muri plan B niwe dukorana hashize igihe kinini dukorana si n'ibindi byose njye ubyikorera. Ingoma nyinshi ziri kuri zero mix step njye uzikorera ngakorana n'amaregistrement y'amavoix nkanazimixiza kwirwanaho babyita hasla. Kuko album ya mbere nakoze nagizeho collaboration n'abaririmbyi benshi bo mu Rwanda bazwi Riderman, Jay Polly n'abandi. Kuri mixtape ni abantu babi nibo baba hanze dukorana, donc nibo benshi bazaba bariho kwa ntabwo nabo amazina sinayavuga komisa kuko arizo ntekereza zitazajyaho cyangwa izindi zizajyaho, donc muzabimenya ni mixtape n'isoko. Iyi gahunda mfite nyuma y'imixtape mfite ari album ndi gukorera abahanzi dukorana abo nkorera indirimbo cyangwa bari muri label yanjye yitwa Kaga Records. Sino nyuma y'imixtape ndateganya kuzasohora album yindi ya kabiri, hari amakonseri wenda ari guteganywa taracyari kubyiga turi kureba, ariko ubundi mixtape ni ukugira ngo bambereze abafana banjye indirimbo baba biyumvira banatonda ko hari ibindi bintu bishyashya bisohoka. Abahanzi b'Abanyarwanda ntakubeshye ntabwo mbere narabumvaga cyane ariko nyuma ntabwo nabihagaritse kubyumva, kuko iyo urebye imiziki yo mu Rwanda usanga imiziki yose igenda kimwe hafi ingoma zisona kimwe, donc nta revolution bavuga ngo revolution mu muziki nyarwanda ariko nta revolution kuko ingoma ni za zindi mfe sinzi ukuntu nabikubwira kwa kera ntabwo bashaka kuhanuvura ibintu usanga niba ari umuproducer uri kuri mode niwe bose bajya ugasanga ingoma zose zikorwa na Rick Rick cyangwa ngo simu zikorwa n'uyu nguyu, donc njyewe ubu ntabwo nyibumva cyane ntabwo nyibumva ikintu. Muri abo bose harimo nk'umwenda abo nemera ni wemera we mu rwa Jay Polly ni nkunda ukuntu arapa sino Riderman nkunda flow yiwe sino sino aba bahanze bandi bona mepo ba M Lambert nkunda ukuntu arapa
Dido the Black qui m'a fait un rappeur, Dara Cross qui m'a fait un rappeur, fait voilà. Je suis très heureux de vous parler de la vie. Je suis très heureux de vous parler de la vie. Ok, merci. Easy. Yeah. Rika Kaga. Evisa. Yeah. Ok. Je suis un peu plus de temps.